Reka basuhuze mwese mukuri iki kiganiro indakirwa za karere ka Nyaruguru. Mu karere ka Nyaruguru mu cyumweru gishize haba ibikorwa byinshi binyuranye mu nkingi zose. Haba mu bukungu, mu mibereho myiza ndetse no mu miyoborere myiza. Mu mibereho myiza haba igikorwa cy'ubukangurambaga kigamije guhangana n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina hagamijwe kurengera umwana cyakozwe n'umufatanyabikorwa AAA. Mu bukungu abatuye Rusenge barojwe inka 30 zihaka kuva ku mezi 4 gusubira hejuru ziratangwa muri gahunda ya Girinka Munyarwanda. Ihene 200 zirimo n'amasekurume ya kijyambere ndetse n'imizinga 40 byose byahawe abatuye Rusenge kugira ngo akomeze gutezwa imbere ubworozi. Naho mu miyoborere myiza habaye inama mpuzabikorwa yibanze ku kubungabunga umutekano ndetse n'amatora ya referendumu ateganyijwe kuri wa gatanu. Ibi kandi byanakurikiwe n'igikorwa gikorwa n'abari mu Nteko Ishinga Amategeko cyo kugenda bazenguruka imirenge aho bahura n'abaturage bakabasobanurira ku bijyanye na referendumu ndetse bakanababwira ibijyanye n'itegeko nshinga uko ryavuguruwe muri 2015. Ibi byose rero byabaye muri kiro cy'umweru gishize byo tujye kurebera hamwe mu kiganiro indakirwa z'akarere ka Nyaruguru mukurikira kuri televiziyo y'u Rwanda. Nge ni Theo Blaise Kigabo nige nacyateguriye ni nawe ngiye kukibagezaho. Ikaze kuri mwese. Hashize igihe kitari gito mu Rwanda habaye iminsi 16 ngaruka mwaka yo kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina. Iki gikorwa akarere ka Nyaruguru kahisemo gukinjiranamo n'abafatanyabikorwa bako kugira ngo ihohoterwa riranduke rihereye mu mizi. AAA ni umwe mu bafatanyabikorwa b'akarere ka Nyaruguru bafasha cyane mu kurengera abana. Mu kugira ngo uburenganzira bw'abana bugerweho 100%, AAA yahisemo kurandura ihohoterwa rishingiye ku gitsina nk'imwe mu mpamvu zitera kubuzwa uburenganzira ku bana. Ibinyujije mu marushanwa y'indirimbo n'amakinamico abatuye mu murenge wa Kivuna Muganza batanze ubutumwa bugamije kurandura mu mizi ihohoterwa rishingiye ku gitsina ariko hagamijwe kurengera abana. Aya marushanwa yari afite insanganyamatsiko igira iti twimakaza ubwuzuzanye turwanye ihohoterwa rishingiye ku gitsina turengera abana. Turebe ni gute twafatanya guteza imbere kwimakaza umuco w'uburinganire ndetse no kurwanya ihohoterwa cyane cyane rikorerwa ababyeyi n'abana. Ese nk'abanyarwanda ni gute twafatanya kugira ngo twimakaze umuco w'uburinganire mu miryango yacu muri Nyaruguru by'umwihariko no mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse tunarwanye ihohoterwa ryose ibera mu ngo cyane cyane rigira ingaruka ku babyeyi n'abana. Uri bujye mutambuka hano imbere mukatwigisha mukatubwira icyo mutekereza twakora kugira ngo twimakaze uburinganire ndetse turwanye ihohoterwa. Umuyobozi w'Akarere ka Nyaruguru wungirije ushinzwe imibereho myiza Madamu Nirebera Angelique wari witabiriye kino gikorwa. Umutumwa yatangiye muri iki gikorwa yasabye ababyeyi kuzuzanya kandi bakanoroherana kugira ngo barandure burundu ihohoterwa rishingiye ku gitsina rigaragara mu miryango yabo. Iyo nyezamu yari nzizamu rye neza bigenda bite? Buri wese nagenda ari nzizamu rye neza, umugabo ari nzizamu rye neza, umugore ari nzizamu rye neza, ku buryo nta hohotera rizagera gute zabijana mu rugo rwanyu. Bavandimwe rero twirinde guhohoterana, twubake ingo z'amahoro, turere abana b'umugisha, turere abana bazaba abanyarwanda babereye iki gihugu, bazarwana ku gihugu cyacu, bazakorera igihugu cyacu, bazateza imbere igihugu cyacu ku buryo u Rwanda ruzahoraho iteka. Nawe ku ruhande rw'uruhagarariye umushinga AAA we yavuze ko nta shiti icyo bari bagamije cyagezweho kuko ubutumwa bwatanzwe kandi gatangwa na ba nyirabwo, bityo bakaba bafite icyizere cy'uko ubwo butumwa bwagumye mu mitima yabo. Mu cyumweru gishize kandi mu karere ka Nyaruguru mu gukomeza kwimakaza gahunda ya Girinka Munyarwanda yatangiwe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame mu murenge wa Rusenge habaye igikorwa cyo koroza abatishoboye 30 bahabwa inka zihaka kuva ku mezi 4 gusubiza hejuru. Iki gikorwa cyakozwe n'umufatanyabikorwa Sendikawu usanzwe afatanya n'akarere ka Nyaruguru mu bijyanye na gahunda ya Girinka ndetse n'ubworozi muri rusange. Abatuye Rusenge kandi borojwe n'ihene zirimo n'amapfizi ya kijyambere azafasha mu gutanga icyororo cyiza. Mu gufasha abagore b'abavumvu kandi abarizwa mu murenge wa Rusenge, abagore 35 bibumbiye muri koperative y'abavumvu bahawe imizinga kijyambere 40 izabafasha mu guteza imbere ubworozi bwabo bw'inzuki.
mu gufasha aborozi bo mu murenge wa Rusenge mu mbogamizi zinyuranye bahura nazo sendika umufatanyabikorwa w'akarere ka Nyaruguru wagize uruhare muri iyi gahunda yanafashije mu gutangiza amavuriro y'amatungo muri Rusenge aho yatanze inkunga ingana na miliyoni 3 zizakora amasikirisari 2 muri uyu murenge maze aborozi baho bakabona bazaye bagurira imiti yo kuvura amatungo yabo rero kuba mwaje twanezerewe kuba kino gikorwa cyo gutanga amatungo kibaye imbere y'abafatanyabikorwa benshi bangana batya nagira ngo nanabamenyeshe yuko mu cyumweru cyashize twabashije gutanga amwe mu matungo mu murenge wa Nyabimata twatanze ihene ariko turababikira ikirori turavuga ngo nyuma yaha tuzatanga n'inka ndetse n'ingurube n'ayandi matungo muri iyi mirenge yombi aborojwe mu murenge wa Rusenge zaba inka ndetse n'ihene barashimira cyane umufatanyabikorwa ndetse agatangaza ko biteguye gutera intambwe na heza kuko babaremeye nawe baguhaye bampaye inka pe yarutabangira ati ndibatagiye kugarira umufane baya cyane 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 Umuyobozi w'Akarere ka Nyaruguru wungirije ushinzwe ubukungu n'itegeko Fabien wari witabiriye iki gikorwa yashimiye isendikawu yagikoze ndetse asaba aborozi bahawe amatungo kuyitaho bikazagirira akamaro imiryango yabo ndetse bakazoroza n'abandi murakoresha ayo matungo wabahaye mukoresha ubwo bumenyi mufite bivuze ko ubu ngubu mugiye gukora n'ibindi byinshi baguhaye inka ugiye kubona ifumbire ugiye kubona amata mu minsi iri imbere cyane cyane ko tubashimira ko batanze inka nkazihaka atwa ko harimo nishobora kubyara umunsi cyangwa ejo ni kintu cyiza hanyuma uzakoresha nubwo bumenyi wabonye najya ngo yomba shishikarize ari abahawe inka ari abahawe amatungo magufi ari abahawe imizinga mugende mu bikoreshe neza mu makoperative yanyu mu ngo zanyu bibagirira akamaro mu karere ka Nyaruguru kandi mu cyumweru gishize habaye inama mpuzabikorwa iyi nama yibanze ku ngingo ebyiri zikomeye ari z'umutekano ndetse n'amatora referendumu yimijwe imbere tariki ya 18 Ukuboza 2015 umuyobozi wa polisi mu karere ka Nyaruguru Superintendent Thomas yasabye abakuru umudugudu by'umwihariko n'abandi muri rusange bitabiriye inama mpuzabikorwa kuba maso ku buryo nta cyahungabanya umutekano usanzwe ari indakemwa mu karere ka Nyaruguru icyo tubasaba nicyo nuko mugomba dufatanyije n'abaturage bacu beza tugomba kurinda umutekano umuturage akaba umutekano usesuye ndetse ibi bikorwa by'amatora bikazagenda neza iminsi mikuru tukayisohokamo neza tukazishimira icyo twageze mu minsi mikuru Umuyobozi w'Akarere ka Nyaruguru Rutegeka François ku ngingo yo kwitegura amatora yasabye abitabiriye inama mpuzabikorwa gufasha mu migendekere myiza y'amatora ndetse aboneraho atangiza ku mugaragaro igikorwa cyo kumenyesha abatuye Nyaruguru iby'itegeko nshinga rivuguruye tujya tuvuga ngo ibyo Kagame yagezeho nta wabisenya reba oya oya kirazira kirazira kikaziririzwa gutora yego rero no gutora stability tuzanaritorera ko abanyarwanda nta ugomba kuduhitiramo icyo twifuza gutora itegeko nshinga ko rihinduka no gutora ko ibyatangiye bikomeza hari umuntu wo mu karere ka Nyaruguru wifuza ko kaburimbo ihagararira higeze ugutoye oya wabuvuze ngo uwo muhanda nuhagarara itubushaka uwo ntabwo tuzi waza ibyo yashira birumvikana neza hari umuntu wo mu karere ka Nyaruguru wavuga ngo ibitaro bya Munini nabonye hariya bigiye kubakwa na miliyari amamiliyari n'amamiliyari bihagarara arahari hawo utora yego rero biravuga ngo ibitaro bya Munini aho abantu bo muri East Africa bazajya batransfera indwara zananiranye ubwo birumvikana abanyaruguru ho ni wacu
ariko nabaha nabavuye mu bitaro by'umwami Faisal dore bazajya baza aho kandi baze kuri kaburi gutora yego no gutora uwo mushinga ubu kukomeza murankurikirana neza nicyo bise continuity cyangwa se gukomeza ibyatangiye gutora yego tujya turirimba ngo ibi byose twidagaduramo nta wundi wabizanye nini ninde watera ko karirimba ubu kumenyekanisha itegeko nshinga rivuguruye ni nabyo byakomeje mu karere ka Nyaruguru kuva kuri wa gatandatu aho abadepite n'abasenateri bajya bahura n'abaturage muri buri murenge bakamenyesha ibyavuguruwe hashingiye ku busabe bwabo Depite Semasaka Gabriel na Depite Mukobwa Justine ni bamwe mu baje mu karere ka Nyaruguru aho bari mu murenge wa Kivu na Muganza aho bahuye n'abaturage maze basobanura byinshi ku bijyanye n'itegeko nshinga rivuguruye bazitorera tariki ya 18 kuza 2015 yari ijana n'imwe yakomeje kuba ijana n'imwe mu itegeko nshinga turi kuvugurura twifuza ko mwagendera ivuguruye Abaturage nabo batuye muri iyo mirenge ya Kivu na Muganza nabo baberetse ibyishimo batewe n'uko ibyifuzo byabo byubahirijwe muri itegeko nshinga rivuguruye. Barishimye n'ubu turishimye. Niyo mpamvu dutindiwe n'itariki yonyine gusa. Nkaba rero nishimye kuko nzi neza ko tuzatorera yego ijana ku ijana kugira ngo Perezida wa Repubulika yongere atorwe muri aka karama. Ni umwe mu bagize amahirwe yo kuvugana nawe iki turakimubaza yadusubije neza aravuga ati nimugende muhinge mweze ibindi tuzaba igisubizo none igisubizo rero ni cyo muzanye abaturage kwambara inkweto bamwe tumaze bidashoboka tukibaza n'ibyo bintu byaba biva ukibaza ukuntu umukecuru azambara inkweto ariko niba mbesha niba hano hari umuntu n'umwe utambaye inkweto uwo yatera urutoki bufasha akabubona nawe akazibona nkuko bavuze natwe intore z'imuganga ndetse uziko iyo nsore n'umutwara nyije kwigurira umwenda naho ndi kigali nta urabona umukegero wawe twawise ubumwe umwitero n'amajyambere ingofero yawo twayize amahoro yongeye kutuyobora mu rwanda haba hari imodoka nshya nawe ntabwo twashyira ko atazashinga inganda mu Rwanda tukava kuri zira modoka za Dubai z'Iburayi zarakoze u Rwanda rukikorera intwaro reka nangize no mbashimira mwese mwanyaraka mu kiganiro indashyirwa z'akarere ka Nyaruguru iki ni ikiganiro cy'akarere ka Nyaruguru mukurikira kuri televiziyo y'u Rwanda ukeneye ibisobanuro rirambuye ku kino kiganiro cyangwa se ufite ikindi cyose wifuza kumenya mu karere ka Nyaruguru wahamagara ku murongo utishyurwa 41 60 uyu ni umurongo w'akarere ka Nyaruguru cyangwa se ugasura urubuga rw'akarere ka Nyaruguru www.nyaruguru.gov.rw iki cyari ikiganiro indashyikirwa z'akarere ka Nyaruguru nge na Riteo Breze Kigabo nge na cyateguriye ni nayo cyogejejeho ibihe byiza kuri mwese reka burimbo yacu ndabarahiye kame amashanyarazi wacu ndabarahiye me amazi ku midugudu ndabarahiye ikinyenga harimo ikinyenga ikinyenga harimo ikinyenga kuzitorera yego